Turasuhuza abakurikiye Pacis TV turi mu kiganiro inyigisho za Kiliziya tugiye kuganira n'umushyitsi n'umupadiri yitwa Padiri Nkusi Pierre Claver araza kutwibwira ariko tugiye kuganira kuri teme nziza cyane ya Bikira Mariya cyane ko yabyizeho yabikozeho ubushakashatsi araza kubitubwira mu magambo makeya. Ndi nyina wa jambo ni jambo rizwi mu Rwanda kubera kibeho ni jambo rivugwa mu Kiliziya ariko ni jambo wenda tutarashobora kumva neza ngo turiheze. Tukaba twishimira kubana na Padiri Nkusi. Padiri nagira ngo muramutse abakristo benshi badaherutse kubabona mu Rwanda muri paruwase mu mirimo mu Rwanda mubabwira aho muherereye ubu ngubu. Murakoze cyane. Nishimiye kuganira n'itangazamakuru rya televiziyo Pacis TV muhagarariye. Nishimiye kuganira no kuri ngingo nkunda ivuga Bikira Mariya nyina wa jambo. Bikira Mariya wadusuye hari ikibeho kandi usura na buri muntu mu butumwa bwe, natwe aho turi ari mu Rwanda no mu butumwa hirya hino tumva dushyigikiwe n'umubyeyi. Agiye rero kubakeneye kongera kwibuka amazina yanjye ntabwo yahindutse, ni Petero Claver Nkusi, nkaba ndi umusaseridoti wa Diocese ya Kibungo, nkaba shimira Imana ko maze imyaka 35 ngeze kuri iryo sakramento nifuje kuva nkiri umwana muto w'imyaka 8 nka Eucharistia ya mbere. Mu byamfashije rero mu bukristo bwanjye no muri vocation yanjye mu muhamagaro navuga ko hanini bishingiye kuri ya mubyeyi. Rero kumuvuga rwose muvuga numva ntapfa kubeshya ntarengera cyane ko nagize amahirwe niga muri kaminuza i Roma. Abanyoboraga rwose babaye nk'abambwira bati ngaho twakwemera kuyobora ariko bampa umurima ntarenga. Muri uyo murima rero bampa n'umwanditsi wabagize kuba umuprotestant witwa Max Turian umusuwisi. Noneho mu byo yanditse ari umuprotestanti umupresbyterien, noneho yarushijeho no kubyandika abaye katolike. Noneho ubwo banyoboraga no yari umupadiri w'umucapucin w'umunyamerika muri université yitwa Gregorienne. Arambwira ati banza ufate igihe mara umwaka wose ndeba teme mbese ingingo yagiye avuga, nuko nsanga iyo ikiri umwimerere ari ukuntu yavuze Bikira Mariya ari umuprotestanti n'ukuntu yamuvuze ahabereye mu katolike. Mbiga noneho mara imyaka 3 shyira kuri ine shyizemo n'igihe cyo gutanga igitabo nyine nari nanditse, nuko numva bihuguye byo nari sanzwe nzwi nigishijwe n'ababyeyi. Nize mu mashuri anyuranye ari mu seminari zaho nize secondaire ari muri Nyakibanda, namaze imyaka 6 ubwo ndi mu batangiye umwaka wa mbere y'urutongo propédeutique, aho hose Bikira Mariya aravugwa. Ariko none byiza amahirwe ku buryo navuga bwa kaminuza ukakora imara igihe usoma ukosorwa wandika ukora ubushakashatsi. Hari ikintu gikomeye cy'urumuri umuntu agira igihe rero cyagera nk'ubu ngubu nabyita byo bita mu gifaransa ngo cyugezweho opportunité ukabiga gusangiza abandi, kuko twiga atari kugira ngo imitwe yacu yuze, twiga kugira ngo dusangize abandi nabo basangiza abandi n'uruhererekane. Padiri Nkusi turabashimiye, tubashimiye introduction mutanze, muvuze ko ari teme mukunda cyane Bikira Mariya, mwabyigisha n'ababyeyi mu ishuri ariko mwabyishyigikiye no muri kaminuza muraminuza. Nagira ngo kubwo amatsiko mutubwire umuntu ageraho akora PhD kuri Bikira Mariya, umuntu yakwibaza ngo aba yiga iki? Nibyo koko hari igihe bibwira ko Bikira Mariya kumenya kuvuga ndakuramutsa Mariya, kumenya kuvuga ibisingizo bya Bikira Mariya, kumenya kuririmba indirimbo za Bikira Mariya, kumenya gukora pèlerinage wa Bikira Mariya yerekanye kubwira ko bihagije. Rero kwiga kuri Bikira Mariya ni kimwe mu bice bigize teologiya bita dogmatique. Kumenya Bikira Mariya ku buryo Bibiliya imuvuga, ntabwo Bikira Mariya tumuhimba nkuko tudahimba Imana. Kumenya Bikira Mariya ku buryo Kiliziya yamumenye imuvuga mu mahame, ni ingingo ya kabiri ikomeye. Kumenya noneho na Bikira Mariya ku buryo bw'imyitozo bita devotion, noneho no ku buryo bw'ubuhamya rero watanga mu buhamya cyangwa no muri iyo myitozo twavugamo n'amabonekerwa. Rero kuba no muri za kaminuza za Katolika
bagena rwose iyo branche ya théologie mariale cyangwa se mariologie. Ntabwo ari ukurengera, ntabwo ari uguta igihe, ntabwo ari uguhimba byo guhimba, nayo ni ibintu bisaba ubumenyi, navuga science. N'ububa science bivuga kwagura ubwenge, ubumenyi, kugira ngo kuko ujye kure hashoboka, noneho urusheho kumva ibintu neza ukoresheje impano Imana yaduhaye, kandi unabisangize n'abandi, bityo nabyo bikuri. Nk'uko rero n'ibindi byose bikura, ubumenyi mu ma science yandi no muri science yerekeye ubumenyi bw'Imana n'ubumenyi bwa Bikira Mariya, hari iterambere rwose ryiza. Wenda twajya tuganiraho n'ikindi gihe, ngo turavuga iby'ingenzi byafasha abantu bikurikije bihuje n'ibyo muba mushaka kubagezaho nyine byafasha kwemera kwabo. Murakoze Padiri. Turavuga kuri Bikira Mariya iyo ubwe yivuga ati ndi nyina wa jambo, ni terme tamenyerewe, ndi nyina wa jambo, ndetse muraza kudusobanurira aho bihuriye, ndi nyina w'Imana. Ariko Padiri, nagira ngo wenda muri Bibiliya se, muri tradition ya Kiliziya, iryo jambo ryahozeho ryaje rite, risobanura iki? Murakoze cyane. Murabona mu marayika Gaburiyeli aramutsa Bikira Mariya, yaravuze ati ndakuramutsa Mariya wuje ine uhorana n'Imana. Noneho igihe kiragera, Bikira Mariya asuye mubyara we Elizabeth avuga ya magambo none dusubiramo muri Ave Maria, wahebuje abagore bose umugisha, n'ububyaye Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Ayo magambo ari muri Bibiliya ubwayo twayaheraho kugira ngo twumve icyavuzwe Bibiliya ivuga mu gihe cya Annonciation. Kuki Gaburiyeli, marayika Gaburiyeli yavuze gutyo, ndakuramutsa Mariya wuzuye inema, wuzuye inema uhorana n'Imana. Kuba rero yaramuhaye iyo titre, benshi mu bashakashatsi numva nabashije gusoma babibonamo ibindi byatumye Kiliziya irushaho gucengera no kuvuga idatinya ko Bikira Mariya ari mu Kigereki Theotokos. Byavuzwe mu kinyejana cya 4, cyane cyane bishyikiwe n'umutagatifu duherutse kwibuka muri iyi minsi, Cyrilo wa Alexandria muri Misiri. Arabishimangira, bamwe barabirwanya, ariko ubwo yarwanyaga iki sekte yari iriho yitwa Arianisme, yaratangijwe n'umupadiri avuga ati Yezu tumenye ko ari umuntu Imana yazamuye gutya, ariko ntabwo ari umwana w'Imana. Kugira ngo rero bashimangire abantu abahanga bambere ba Kiliziya, bashimangire neza ko ihame ryo kuvuga ko Yezu ari umwana w'Imana bijyana no kwemeza ko iyo Mana yahisemo umuntu ari we Bikira Mariya. Murumva ko mu byo bafashije harimo n'ibyo marayika ubwo yivugiye, ibyo marayika avuze, cyane cyane marayika Arikangeli ukamuvuga avuga ibyo yatumwe, ni intumwa y'Imana, ni Imana ubwayo yabivuze ko yatoranije uwo mubyeyi kugira ngo abyare umwana w'Imana igihe kigeze cyo kwigira umuntu kwa jambo. Rero ntabwo ari ukurengera, ni izina ryiza ritangirira aho ngaho mu byo marayika yavuze, hanyuma rigakomeza noneho mu mahame ya Kiliziya. Tugiye kure gato mu isezerano rya mbere, haraho umuhanuzi Izayi avuga mu mutwe wa 7 umurongo wa 14, aho abona isugi ridasanzwe ribyara Emmanuel. Aho ngaho naho kuba gerageza kureba ibyo nakwita amarenga y'Imana y'abahanuzi, aho ngaho harakomeye. Umuhanuzi Izayi wanditse igitabo kinini mu bahanuzi tuzi, amashapitire 66. Aho ngaho rero ku murongo wa 14 umutwe wa 7 asobanura neza ko iyo sugi ribyara Emmanuel. Ni nabyo kandi Matayo yasubiyemo mu mutwe wa mbere w'Evanjiri ye, marayika agerageza kubwira Yosefu ngo yemere ko umufiance we utwite, ibyo ibyamubayeho by'ukuri byahanuwe. Asubira muri ayo magambo ugasanga iyo verse ya umutwe wa 7 umurongo wa 14 igaruka noneho mu mutwe wa mbere mu Evanjiri ya Matayo, biba mahwi. Kandi iyo ijambo ryo mu isezerano rishya ryemejwe rigarutse no mu isezerano rya isezerano rya mbere rigarutse mu isezerano rishya, birushaho gukomera rwose n'ababandi bashobora kubipinga bakavuga bati
ni Bibiliya. Kuko Bibiliya niyo iryo hame nicyo duhuriraho twese, ari abakatolike, ari abaorthodoxe, ari abaprotestanti mu bice binyuranye. Rero kuvuga ko Bikira Mariya ari umubyeyi Imana yihitiyemo ngo abe nyina w'Imana yigize umuntu, ngo abe noneho na nyina abajambo, wenda turaza kubigeraho, bifite aho bishingiye, ntabwo ari ibihimbano, ahubwo nagira nti iby'ikibeho byaje noneho bikora icyo bakwita mu gifaransa actualisation, ni ukongera gushyira neza ku murongo ibyari bisanzwe bizwi mu marayika Gaburiyeli yavuze, ibyo n'uruhame rwa Kiliziya rwemeje bavuga izina Theotokos, nyina w'Imana, nta kutinya kubivuga rwose. Bikira Mariya nyina abajambo, rero niba jambo twandika n'inyuguti ndende bivuga Imana ni mahwi. Murakoze. Ariko padiri mwigeze kubikomozaho, biri muri Bibiliya, biri mu mateka ya Kiliziya, ni Bikira Mariya ubwe unabyivugira. Ariko noneho hari abandi bakirisitu bavuga bati Bikira Mariya ni umugore nk'abandi, ndetse bakamwima rwose iyo titre, bakaga no kuvuga ko ari nyina wa Yezu, nyina w'Imana, ariko bakumva ko ari umugore nk'abandi, tudakwiye guha icyubahiro icyo ari cyo cyose. Abo twavuga ko bari mu gice cy'abakirisitu bitwa Poroso, ariko nabwo wasesengura ugasanga ari ba Luther King babashinze, ntabyo bavuze mu ntangiriro, ntibigeze bavuga kuri Bikira Mariya, ahubwo ni ibintu byaje nyuma. Nagira ngo rero padiri mutubwire, mugeze gukomoza ku muporoso wigeze kwandika kuri Bikira Mariya akiri umuporoso, arahinduka yongera kwandika akiri abaye umugatolika. Nyine iyo confusion muyidukuremo. Yego, murakoze. Bikira Mariya rero kuvuga ko ari umugore nk'abandi normale, nabyo ni byiza, nkuko na Yezu muri kamere y'umuntu yabaye umuntu normal, umuntu usanzwe. Ariko noneho ikidasanzwe nicyo gifasha ukwemera kwacu. Bikira Mariya kuvuga ngo ni umugore usanzwe ukahagararira aho ngaho, navuga ko harimo n'ikintu wakwita mu gifaransa une certaine paresse intellectuelle et spirituelle. Harimo ikintu cy'ubunebwe ukagarukiriza aho ngaho. Ese nibyo ngibyo wavuga koko? Ese Bikira Mariya noneho marayika yerekana nyuma n'ukuntu avugwa nawe ubwe yavuga muri Magnificat, niba wemera ko Bibiliya ikuyobora mu kwemera kwawe, urumva uvuze ngo Bikira Mariya n'umugore usanzwe, utubwira muri Magnificat uvuga ikivugo cye, ubwo ngubwo urumva wabo koko hari uwakwemera? Keretse nawe umuntu abashije kuvuga. Biroroshye burya rimwe na rimwe kubwira umuntu udashaka kujya kure, udashaka nawe gukora kuri ubwo bunebwe. Ariko Bikira Mariya rero ni umugore usanzwe, kuko afite ubupfura bwose bw'abagore basanzwe, ariko iby'umwihariko ari byo Bibiliya yerekana, ari nabyo Kiliziya yagiye ishimangira mu mahame by'ubuzane y'ingenzi yamuvuzeho, bituma aba umugore udasanzwe. Rero twiyambaza umugore udasanzwe Kiliziya yagiye ibona no mu ikuzo rye arimo, ugiye ubonekera ahantu hazwi. Twahera muri Mexique, abonekera witwa wa Diego, niho hakomeye hatangiye kwerekana ko Bikira Mariya koko mu ikuzo arimo, Imana imutuma yo gutatu butagatifu kugira ngo asure babakene, asure babana. Byarakomera byavuye muri Mexique, byagiye kugera hariya tuzi havugwa cyane i Lourdes, hari mu kinyejana cya 19, bidatinze mu kinyejana cya 20 aza i Fatima muri Portugal. Nyuma muri 20 nabwo yasuye rero Bane mu Bubiligi, ni hafi yaho nkorera ubutumwa muri diocese ya Liège. Afite titre, iteka tanga titre, ndi umubyeyi w'abakene, nibyo yavuze Ibane, hafi yaho nkorera ubutumwa nyine muri diocese ya Liège. Hanyuma rero igihe kiragera no mu Rwanda rwacu, mbere ko ikinyejana cya 20 kirangira, u Rwanda ntirwasigara inyuma. Muri 1981 Bikira Mariya abonekera hari ikibeho, abana bahereye kuri Alphonsine akomereza kuri Natalia na Marie Claire watabarutse. Nuko n'umwe ni Bikira Mariya umwe, siwe yoherezwa n'Imana kugira ngo yerekane ko nubwo ari umugore w'imfura nk'abandi bagore bose dushobora gushima, ariko afite n'umwihariko bitewe n'Imana yabimugiriye ubwo buntu. Ari nabyo nyine Kiliziya imuvugaho by'imitako. Ubwo n'igihe kigera mu mbaza amahame y'ingenzi umuntu yagombye kumenya kugira ngo umenye ko Bikira Mariya atari umugore nk'abasanzwe. Ibyo Kiliziya yavuze
niba wemera kuri uwo muri kiliziya bivuge ni yasamwe nta nenge afite immaculée ni isugi ubusugi bwe ntibyamubuje no kuba umubyeyi ni isugi ibyo tuvuze Bikira Mariya abazi igiswahili bivuga nyine la Vierge Mariya akaba kandi na nyina w'Imana Theotokos noneho aya hame ni isugi kandi bitamubuje kuba umubyeyi umubyeyi wa jambo nta wundi mwana nubwo bamwe basobanura nabi ngo Yezu yagiye akoze igitangaza Yezu baje kumubuza gukora kwitanga cyane ngo hari n'abavandimwe ari Bikira Mariya n'abandi bavandimwe ibyo nyibyo nabyo bifite ukuntu ibintu byasobanurwa kubazi Bibiliya muri Bibiliya uvuze umuvandimwe nkuko uri umuvandimwe wanjye kwa data wacu kwa mama wacu ni bijya gusa ni kimwe n'ibyo ngibyo ko ntabwo Bikira Mariya bigaragara ko hari abandi bana yarabyaye hari n'ahandi hantu wenda mbivuze ngo mbivuze ese niba hari abandi bana kuki igihe Yezu yari ku musaraba abona abandi bose bahunze hari Yohani kuki Bikira Mariya yaragijwe Yohani yahaza ko abandi bavandimwe ntibari kuba bari aho ngaho bakavuga bati umubyeyi ndi tugomba kumushajisha nta bandi bana yari afite rero aho ni hamwe mu byo abagerageza gucengera ijambo ryanditse bavuga Bikira Mariya rero yakomeje kubisugi abantu umubyeyi ibyo ari ku bagore basanzwe igihe kiragera kandi ku buryo byose akaba ihame n'ubwo ihame ryatinze kuvugwa ihame ry'uko nta cyaha kigeze kimurangaho byabaye mu kinyejana cya 19 kuko habaye impaka nyinshi cyane abantu bazwi nka Thomas wa Queen bita rwose le théologien angélique kuko ibintu yavuze mu myaka 49 yamaze ntabwo yamaze imyaka myinshi ari nk'umudominikani bikomeza gushimisha abantu ugasanga ari muri filozofiya ari muri teologiya yari umuntu udasanzwe kuko buri mupapa amuvuze ati ni Dr Angelique ni nk'umumarayika wabwiye abantu mu nyandiko nyinshi yanditse hari icyo bita somme théologique izwi cyane aho ngaho yavuze ibintu byinshi we rero mu gihe cye yaratinyaga kuvuga ko Bikira Mariya mu by'ukuri yakwitwa immaculée ariko igihe cyarageze rero ruherekane abantu bagenda batanga ibitekerezo igihe kiragera papa Pio wa 9 amaze kugisha inama abari abajyanama b'icyo gihe arabivuga ati rwose kuvuga ko Bikira Mariya ari umuziranenge bihuje n'uruhererekane bihuje n'ibyo umumarayika Gabriel yamuvuzeho bihuje n'ibyo kandi tubona ko kugira ngo abe yarabyaye umwana w'Imana intungane nzima mu bantu nuko nawe yari yarasukuwe yarahanaguye ibyaha byose atagombye kubatizwa noneho ayo matitire kuba yarakomeje kubisugi kubera abaye umubyeyi kandi w'umuziranenge ihame rya nyuma ryo rya kane kuko muma navuga ni nk'imitako ine kiliziya yerekana yerekana ko Bikira Mariya umugore udasanzwe nuko yavuze ko ari asumuta nukuvuga igihe cyarageze arangije urugendo rwo hano ku isi murakoze padiri muratubwira Bikira Mariya nk'umuntu wamwiza ariko kutubwira nk'umuntu mubana uko yakwiyeretse padiri nagira ngo mbabaze Bikira Mariya ni nyina wa jambo ni nyina w'Imana ariko kibeho yanatweretse ko ari umubyeyi wacu yiyereka Alfonsina yiyereka bariya abakobwa bose yaravuga ati mwana wanjye ni caractéristique nziza cyane nagira ngo mudushushanyirize ni nyina w'Imana ni nyina wa jambo ariko buriya ni n'umubyeyi wacu aratwegereye cyane ari hafi yacu mutwumvishe ubwo bubyeyi bwe kuri twebwe ubwo bubyeyi bwe rero tubwumve navuga ku buryo bw'ingingo eshatu mpere nanone kuri Bibiliya muri bukamagambo Yezu yavuze ku musaraba yerekana abantu bose bahunze uretse Bikira Mariya na Yohani ahera kuri Bikira Mariya cyubahiro cye mubyeyi dore umwana amwereka Yohani yerekana Yohani mwana dore nyuko nabyo papa mutagatifu Yohani Paulo II yahereyeho yandika nyandiko ikomeye yuko ifasha kwemera kwacu Redemptoris Mater umubyeyi w'umucunguzi wacu ububyeyi bwe bwa Bikira Mariya rero bushingiye aho ngaho navuga n'ububyeyi spirituel bushingiye aho ngaho Bikira Mariya bimugira umubyeyi w'abemera bose kandi badatinya n'umusaraba ahubwo ku musaraba buryo aho kuri kwavugiwe
ntitugomba kuhibagirwa. Umwana w'Imana agomba kwibona mu ishusho nziza ya Yohani, udatinya gukurikira umutware, gukurikira umukiza kugeza ku musaraba. Ari nabyo abamaritiri benshi baturusha. Udatinya kandi wibona ko aho ngaho iyo uhageze koko wumva kuri kumwe na Bikira Mariya, nkuko n'abatatinye, ni ku buryo historique, ni ku buryo bwanditse, ku buryo bw'amateka, ariko no ku buryo bwo kwemera. Ubwo bubyeyi bwa Bikira Mariya rero burakomeye gushingiye aho ngaho. Ingingo ya kabiri, Bikira Mariya kuba yarabyaye, yarahawe igishema cyo kuba umwana, kuba umubyeyi w'Imana, bimugira, arabizi ko navuga muri psychologie maternelle, iyo wahawe umwana kandi ku buryo budasanzwe uhabwa n'abakwitwa ingingo ze. Ubwo ngo ni uguhuza navuga ibiri spirituel n'ibiri navuga bijya guhura n'uburyo bwa muntu. Ni ukuvuga rero ko bakurikira Yezu, abo Bikira Mariya, niba Bikira Mariya yahawe amahirwe yo kubyara Yezu, yibona mu bakurikira Yezu koko nabo bakwitwa barumuna be, bashiki be, ingingo ze. Cya gatatu, Bikira Mariya ububyeyi bwe arushaho kubwerekana mu byago. Inshuti, turavuga mu Kinyarwanda ngo inshuti yimenya mu byago. N'umubyeyi ukuri, utari umubyeyi gito, umubona byakomeye. Ntugire inzara, ntugire inyota, ntubure icyo wambara, ntubure icumbi, mbese ukanezerwa. Yarabigaragaje ikana, ariko cyane cyane ububyeyi bwa Bikira Mariya turushaho kubwumva. Buri muntu afite ubuhamya yatanga. Cyo nabaganiraga mu minsi ishize, naganiriye ku byerekeye igitabo nanditse, rwose sintinya kumwerekana ko Bikira Mariya iyo nta benshi tutamugira mu byaba makuba yabaye mu gihe cya Jenoside ya 1994, ntabwo twari kugira morale, ntabwo twari kubasha kwihangana mu rugamba, ntabwo twari kubasha gukora bike. Yaraduhaye ingufu, kimwe nuko no ku rundi ruhande nyine umuntu avuga ati nakomejwe n'Ukaristiya, ariko mu nkingi zikomeye bya 1994 ku bari bakuru, Bikira Mariya twamuvugaho byinshi. Yerekanye bwa bubyeyi bwe, nkuko tatereranye na Yezu igihe ari ku musaraba, ntiyatereranye n'abantu bose bamwemera, ari mu Rwanda, ari n'ahandi Abanyarwanda bagiye bahura n'ububabare kandi n'ubu ngubu. Padiri, ariko mutabiciye ku ruhande, kuva twatangira ufite ishapure mu ntoki, ugomba kuba udatana n'ishapure. Ntabwo Bikira Mariya waramwize PhD mu mashuri nibyo, ariko noneho mu buzima bwawe nka padiri cyangwa se nk'umukristo, wahuye na Bikira Mariya ute? Yakubera umubyeyi ute? Yagutabaye ryari? Kuki ishapure uyivuga kangahe? Kuki utayirekura nubwo atari nacyo kiganiro twari dufite? Nagira ngo tubwire ubuhamya bwawe, Padiri Nkusi na Bikira Mariya mwabanye mute? Namutojwe n'ababyeyi mbere na mbere. Nabyirutse mbona ababyeyi, abo nakunze kubona cyane ni nyogokuru byara mama. Ishapure Rosari yavugaga ahari zirenze 3. Ubwo yagendaga kura, imirimo yari umuntu ukunda gukora, akadukoresha mu biruhuko, ndetse n'abandi bantu bamuzi bakamwohereza abana ngo batoze batazaba abantu bo muri secondaire bahuye n'amakaye gusa. Ariko ubwo yagendaga kura agifite ingufu se nabibonaga, ariko nzi ko iyo nabaga ndiye muri vacances, yego nasi nyogokuru gusa na mama ko nabaye mfubyi ndi muto, ariko abo babyeyi bombi, mama na nyogokuru, nibo bankundishije Bikira Mariya, kandi nkabona iteka bafite ishapure. Ikiragera rero mu ishuri, aho nize primaire mu gace ka Muyunzwe, naho narangirije mu Ruyanza ni Kabgayi, hafi Kabgayi. Bikira Mariya naramukundaga, ndetse rimwe na rimwe naba nagiye nakire ndiko misana nkikererwa, nkivugira ndakora musamari 10. Iyo hari abana babintuza babikoraga nkumva nanjye iyo shapure isimbuye iyo misa nari kumva. Igihe kiragera ndi mu seminari rero, mu seminari izaza ntabwo twabonaga umwanya uhagije wo kwivuga yose, ariko gihe nzi ko nayivugaga, ndetse igihe cyarageze hari igitabo nigeze kubyandikamo, Yezu Kristo nakuzwe, ndakanditse ndi umufaratiri, mvuga ko Bikira Mariya igihe cyarageze asa n'umbera Fenerigam, akafasha gusinzira. Nabo nabuze ibitotsi kubera impamvu zinyuranye, navuga ishapure wenda ngasinzira ibitotsi bikaza ngeze nko kwibukiro rya 3 rya 4. Ariko igihe cyarageze nikubita agashinge kurangiza secondaire, nuvuga ko Bikira Mariya ngomba kumubonera umwanya, atari ukumureba ari uko ntakifite ikindi nakora. Bajya muri gahunda zanjye rero, biramfasha mu mufaratiri, ibishuko byaza ntibibura. Hari umwe mu bavandimwe bambwiraga ngo ninde kibufaratiri, ngo nizere ate science, ngo narageragezaga ariko ko ntabwo nigeze ngira amanota mabi. Ati jye kwiga iby'ubuganga na papa
yifuzaga ko mu bana be havuka umuganga utwara abahungu 3. Yavuga nti muganga si ko nabandi nabo kandi ubwo bimbwira ngo yari yarize ibindi ariko navuga nti kuki utabishatse nuko ibishuko n'ibibura ndumufaratiri rwose ariko nigeze gutekereza kubireka ngo ni nkombe nyendeka ko niga ubuganga ariko umutima urankomeje gikiragera ndetse kubera kumera kuri ubu Bikira Mariya wanyibutsaga byo nasabye ni umwana muto kusaba kuba padiri. Bikira Mariya arafasha mbasha kubura igisubizo muhawa wundi washukaga cyane ndavuga nti rero nzaba padiri ariko padiri nzaba umuganga wa roho ntiyongeye kunyataka. Bikira Mariya yarafashije numva arafasha nabo tubana ni musura mu Bubiligi zashimishwa no kujyana ibane cyangwa se ngutwerero ugere n'ahandi wakwifuza ari Fatima kuko ukunda Bikira Mariya. Ikindi ntakwibagirwa muri 1994 ndikire Inyarubuye mu kwa kabiri nifuje kujya kumvira Assomption i Lourdes byari nk'inzozi. Umupadiri wacu bigaga i Paris Ignace Kanyigana aho nyibara yanjye ati nguse yohereje kosiyo ariko igihe cyarageze sigiye muri detail. Assomption 1994 nayumviye i Lourdes. Bikira Mariya ushobora kumwumva rwose ko ari umubyeyi usubiza ibyo twifuza byiza. Hahirwa rero abamo uriteka mu buzima bwabo kandi bagahura nawe mu ishapure no muri pèlerinage iyo babishoboye. Ishapure igomba kuba ifite agaciro gakomeye, igomba kuba intwari ikomeye cyane. Bikira Mariya yabonekera abana Fatima ba Francisca ba Jacinta n'abandi. Lucia ni wabanje kumubona Bikira Mariya aza kumubwira ati buriya Francisca navuga ishapure arambona nawe. Igomba kuba ifite agaciro kanini cyane. Ni iki mwayikundishaho ifite uburyohe ishapure irabaryohera irabashimisha ntimubura umwanya ntimusinzira. Mwabwira icyo umuntu ugira ubute kuvuga ishapure? Ugira ubute kuvuga ishapure rero cy'ingenzi nayifite amateka. Ajya kera Radio Maria Rwanda igitangira najyaga mpanga ibiganiro ifite amateka ndetse yagombye kuvugururwa. Kubera iki? Kuva muri 2003 hajya ishapure ya yindi imibikiro y'urumuri hari byahindutse. Muzi ko ubundi tumenyereye kugeza muri ikinyejana cya 16 ishapure yatangijwe n'abadominikani. Itangira rero mbivuge muri nihuta bayigeneye abantu barabamonaki benshi batazi gusoma. None bakavuga bati igihe abandi abazi gusoma tuvuga Zaburi 150 wowe monaki usengana natwe wemera Imana ushaka kwiha Imana iyo uzabavuze zanda kuri Musamariya 150 zaba zivanye na Zaburi 150. Ibyo ni amateka. Kugiye kiragera none ishapure igenda ivugururwa ndetse Papa nanone Pio ne bakunze kuvuga Bikira Mariya. Papa Pio wa karindwi niwe bavuze ati ishapure ni isengesho rya rusange ku mukatolika wese. Rero kuri kunda nkunda n'abavuga ko ni nka Bibiliya mu magambo ahinnye. Yivuga ya mibikiro yo kwishima, ukavuga mu bikiro y'ishavu, ukavuga mu bikiro noneho y'urumuri abanziriza y'ishavu n'ayikuzo. Uba wibutse urugendo ukoze urugendo ruhinnye kubwira amateka yahishuwe. Noneho ikiyongeraho no mu gikishapure muzi ko ndakora Musamariya igizwe n'ibice bibiri. Hari igice kishingiye kuri Bibiliya n'igice Kiliziya yongeyeho. Mariya Mutagatifu umubyeyi w'Imana urajya udusabira twebwe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Ugasanga kandi muri iryo jambo magambo uvuze muri ndakora Musamariya mu by'ukuri ubuhaye ubushifuza ibisingizo bikwiriye Bikira Mariya ubusubiye n'ubyo marayika yavuze ubusubiye n'ubyo Kiliziya igende dutoza. Uwo mubyeyi rero iyi shapure nakabando. Padiri tukiraho kwishapure twese turayizi turayikunda ariko hari ubwo umuntu ayivuga umwaka umwe imyaka 5 imyaka 10 imyaka 30 ariko adahinduka nagira mbabaze ko harimo inema nyinshi tuba twasabye cyane wenda tutangire ku ya mbere yo koroshya cyangwa se gucisha mu maki cyangwa ntituba twazibonye ko mbona izo nema turazihabwa cyangwa nitwe tutazikoresha neza. Izo nema turazihabwa ariko ufite duhabwa byose siko tubyakira siko tubikoresha. Kandi niyo uhawe hari igihe Imana itakwereka ko wahawe kugira ngo wongere ugire inyota. Hahirwa bagira inyota yo kurushaho guhabwa ko ngo hari ibintu abatagatifu bajya bavuga mystique. Hari ibyo Imana yanga kutwereka urugero tugezeho kubera impamvu ebyiri z'ingenzi. Impamvu ya mbere iba yanga ko wakwirata. Kandi buryo kwirata byaje yewe padiri yewe mukristo shimira Imana ko mpora mvuga rozari ko ntayiburira umwanya ukwishyira muti ugase n'uwiha amanota kaba kabaye. Ikindi kintu Imana itatwereka hari igihe kutukwereka
byaduca intege turabona ko nyine mu by'ukuri turi ahantu hasi ari kimana tugayaho kubera impamvu Imana ikomeza kugira ibanga ryayo cy'ingenzi ni ukuvuga uti ndi mu murongo ugendana na Bibiliya ndi mu murongo wa kiliziya yanjye cyangwa se w'itorero ryanjye kuko nabo ngubu babandi tugeze kuvuga abavandimwe bacu tutumva ibintu ku buryo bumwe ba protestani ari benshi bagarukira uwo mubyeyi ku by'ingenzi bashobora kwigana. Navuga nko byo navuze nanditse mu bushakashatsi nakoze hari benshi bagendeye kuri groupe izwi cyane mu Faransa yitwa Dombe, groupe de Dombe, ni groupe ecumenique yatangiye irimo abapasiteri 20 n'abakatolike 20, abantu b'abahanga n'uwo nakurikiye witwa Max Julien yayibayemo igihe kirekire. Noneho bakavuga bati mu bitabo bagiye bandika bavuga no kuri Bikira Mariya, baravuze bati rero nkuko abakatolike nabo bagize urugendo kugira ngo bemeze n'aya mahame cyane cyane abiri mashya akomeye ko ari Immaculée Conception na Assomption, natwe protestants bafite ubushake bwiza ni muduha umwanya. Wabona Assomption yabaye mu 1950 nari ntaravuka nawe utaravuka nejo bundi ubundi abakatolika bemera ati Assomption ni ihame tutasubiza inyuma. Protestant sebo bamaze imyaka irenga 400 kuki utabaho umwanya kugira ngo bumve agaciro k'iyo Assomption. Rero ibintu byose burya iyo udahubutse cyangwa se udashatse gushyira umuntu ngo nemere ku ngufu nkuko byemera buhoro buhoro roho w'Imana arakumurikira. Ariko padiri kubwo amatsiko uwo mu poroso yitwa Marc Julien watubwiraga we yahinduwe n'iki kuri Bikira Mariya? Yahinduwe n'iki kuri Bikira Mariya? Yahinduwe bavuga ngo yahamya ko yahinduwe n'inyandiko ze. None hari n'umuntu wagiye agirirwa icyizere kubera ko yari yaraminuje muri Bibiliya, muri teologiya, byerekeye babahita de patristique, abavyeyi ba kiliziya. Ari umuntu nta nubwo yaranashatse ari n'umuprotestani yibera mu bintu by'ubushakashatsi azi indimi nyinshi gihe kikagera muri Conseil Œcuménique des Églises ifite siège ikomeye i Genève, batora bakamutora abasekreteri wabo. Noneho buryo byose ariko inyandiko yakoze kuri Bikira Mariya akiri mu protestani zaramufashije kumva ko Bikira Mariya agomba kumuvuga ku buryo navuga bushya bwafasha n'abagenzi be. Ariko se benyine bene muvuga mvuge n'undi nabuzwe cyane mu protestani abakunda gushakashatsi bareba witwa Karl Barth. Karl Barth bigeze kuvugwa ko ari we mu teologiya Papa Pio wa 12 yavuze ati kuri yewe umuntu wa teologiya koko nemera uwo buhanga yari mu Suisse ahantu bita Zurich. Abantu bo muri gace ka Zurich kubera ko Zurich na Suisse nagaho gato ariko biyita abadage kugira ngo mumve ko ari igihugu kinini. Bon bisimbitindaho cyane. Noneho Karl Barth Papa kamushima kubera ko mu byo yavuze rero yaravuze ati mwego protestant mwanga guha umwanya Bikira Mariya murebe niki cyahinduye amateka yo kwemera. Na Abrahamu ni Musa wahawe amategeko 10 Bikira Mariya kubavuze fiat dore ndumuje wa Nyagasani ibintu byarahindutse. Ni nabwo nyine muziko no kuri annonciation Bikira Mariya yavuze fiat byo tubika ku itariki ya 25 z'ukwa gatatu nyuma y'amezi 9 ubwo mama bazi ko umwana uvukira igihe avuka nyuma y'amezi 9 nibwo twiziza Noheli. Yego kiliziya ifite kuntu yagiye ihuza n'ibintu bishobora kuba logique mu bwenge bwa muntu. Iyo fiat ya Bikira Mariya kandi Barth ati wowe ni utanaho umwanya Bikira Mariya emera ko iyo fiat ye ari yakoze icyo bita tournant mbere y'iyo fiat na nyuma amateka yo kwemera ameze uko ameze. Bikira Mariya mu mwanya umve ko yemera kubyara nyina abajambo tubigarukeho ahawe icyuhiro n'Imana nta mpamvu ufite zo kimwima witwaje kuri umuprotestani kuri no mu yandi cyangwa se umuntu abakatolike burya rero bajya bavuga ngo abantu bapinga iby'Imana protestani babi nabari muri Kiliziya Gatolika batayirimo by'ukuri. Kandi Bikira Mariya niwe ushobora kuduha igipimo cyo kumenya koko niba turi abakatolike bukuri cyangwa bitari byo. Padiri reka tugaruke naho ngaho mu Gatolika hari n'abatemera Bikira Mariya cyangwa se batamwambaza cyangwa batamwiyumvamo. Muri imaginaire y'abantu hari abantu bavuga bati se ubundi nta Bikira Mariya ntasengwa. Twemera ko adasengwa yamazwa. Ariko muri imaginaire hari abantu bavuga batari ko ibyo najya kubwira umugabo ni nabyo nabwira umugore kuki ngomba kunyura ku mugore
kuki ngomba kunyura kuri Bikira Mariya kubera ko mu muco w'ikinyarwanda umwana burya agira ibyo asaba nyina akagira n'imvugo abwira se akarimenya n'igitsure cya se ndetse umubyeyi rimwe na rimwe akamubwira ati akabona amwiyumvamo kuruta uko yumva ise. Nagira ngo iyo imaginaire kumva Yezu na Bikira Mariya mu mutwe wacu tugasa n'ababihanganishije kandi mu by'ukuri icyo wabwira Yezu na Bikira Mariya bakimubwiye, icyo wanyuza kuri Bikira Mariya na Yezu aba yacyakiriye. Nagira ngo mudufashe kumva ko atari ukuyoba kunyura ku mubyeyi ubwira Yezu ubwira Imana, mutwumvishe neza. Bikira Mariya rero twibuke igitangaza cy'ikana byagenze biti, diva yarashize. Bikira Mariya cyo yakoze niki? Yakoze ibihuje na ya titre tumuha ko ari mediatrice, umuvugizi, avocate, ndetse nta diva bagifite. Byo rero nk'uwo mwanditsi nakurikiye yasoma nubwo yatabarutse muri 97 nibwo yatabarutse, ariko inyandiko ze zikomeza kugira actualité. Max Turia aho ngaho Bikira Mariya w'ikana, iyo attention, iyo coup d'œil y'umubyeyi kuko y'umuntu ufite impuhwe akomeza kuyigira ku bibazo tuhura nabyo, adusabira akamenya ikibuze. Ikindi Yezu yakoze iki? Yezu ntacyo yamwimye, yakoze igitangaza kugira ngo yerekane ko afite icyubahiro. Umubyeyi umusabye ko musabye icyiza, ntabwo Bikira Mariya asaba ibintu bibi, asaba ibyiza. No kuvuga rero Bikira Mariya ikintu akora kindi tukiguri ikana icyo ababwira cyose. Bikira Mariya ni umukatechiste uri hejuru y'abakatechiste bose, ni umuntu ubwiriza udashaka kwishyira hejuru, werekana ko ubasha buri mu Mana n'uwo yerekanye ari we Yezu Kristo. Bikira Mariya yaragize amahirwe yo kumubyara. Rero muri bya gice cya kane navuze kugira ngo umenye Bikira Mariya neza, umenya kuko Bibiri muvuga, umenya kuko amahame ya Kiliziya amuvuga, umenya kuko nawe ubwe no mwikuzo arimo afite uko ngende yerekana. Navuga ku buryo bwa kubonekero byerekana bigaragara kandi bifite Kiliziya iba yasuzumye neza. Unamubona no ku buryo bwa devotion, wenda ingingo ya gatatu jya gusa n'iya kane, uburyo bwa devotion, ku buryo bw'umubano uba wifuza bigende ku marangamutima yawe. Rero Bikira Mariya kumunyuraho usaba Imana ubutatu butagatifu, si ukuyoba. No muri rya sengesho cyo kwiragiza Bikira Mariya kibeho haraho cyo tuvuga niwe nzira ngunyura na mutagatifu wavuze Bikira Mariya cyane, Louis Grignon de Montfort avuga ati ad Yezu per Mariam, tugere kuri Yezu tunyuze kuri Bikira Mariya. Rwose ni Imana yabishatse, ni Imana yaduhaye indication, yaduhaye orientation. Rero Bikira Mariya kumuvuga uvuga ushapure, ariko ntubiherereho gusa ngo uvushapure ko isumba nako kuvuga kwa kwemera kwawe niho hari ekilibre nziza. Rero Bikira Mariya kumwiyambaza ari mu bihe byiza, kuvuga musubira muri Magnificat, amagambo yo kwegira yawe nk'umwana ubwira umubyeyi. Wavuze ngo no mu muco wacu hari icyo bita ushobora kwita inculturation. Ese ni gute uburyo busanzwe bw'abantu bwo kubana twareba umwanya wa Bikira Mariya mu kwemera kwacu nk'abanyarwanda bahuza umuco n'ukwemera? Bikira Mariya nk'umuvugizi kutuvuganira, kumunyiraho ngo tuvuganire. Abapapa barimo n'uriya Papa Emerite Benoît, iyo ubibona uburyo yavuze Bikira Mariya, ntavuga ku buryo ngo amusimbuze ubutatu butagatifu, ariko atanga indication, atanga ibintu byadufasha twese. Na Papa kandi dufite ubu ngubu, ndetse Papa we jya kure, aho yenda kujya kure cyane rwose, avuga Bikira Mariya ni umumama tugomba kubwira, kuko icyubahiro yahawe n'Imana kukitwa kimwima, icyizere agirwa n'Imana kukitwa kimwima. Abwirwa benshi rero kumva bene yo. Murakoze Padiri, ibibazo kuri Bikira Mariya ni byinshi, ibyo twibaza n'iby'abandi bakristo bibaza ni byinshi, ariko wenda tugana ku musozo. Bikira Mariya yabonekeye ikibeho, ikintu cya mbere cyamuzanye ikibeho tubwira ati muhinduke mwicuze musenge ubutitsa, kandi yabivuze abona ibiri imbere bikomeye. Padiri, mwakurikiranye amabonekerwa y'ikibeho, abantu benshi b'abakristo gatolika bajyagayo, twajyagayo, ariko nyuma ntabwo byabujije abantu kwica abandi. Nagira ngo iryo jambo rya conversion Bikira Mariya akunda kugarukaho, ni Fatima yarigarutseho igihe cyose, cyane ko ari Yezu waritangiye nyine
atubwira guhinduka. Uyu munsi murabona ubutumwa bwo guhinduka bugeze he? Ni inzira ikomeye, iraruhije, hari abahinduka birumvikana, abandi turagenda dusigara inyuma, abandi rwose ntituzi isi iradutwaye. Ubutumwa bwa Bikira Mariya buracyari actuel. Mugire icyo mubitubwira. Hari guhinduka, ari rwo bitwibutsa muri Advent no mu gisibo. Guhinduka ni wo mwitozo uhoraho. Ureba papa abivuga kenshi, yavuga ati tumusabire iki? Umuntu ubana n'Imana ari Bikira wa Yezu, n'abandi kandi biyubashye bose mu byohero byabo, basaba ko tubasabira. Kugira dusabira abapapa, dusabira kardinali wacu, dusabira abasenyeri, tubasabira kugira ngo koko hatagira ikintu kibasubiza inyuma mu kwemera kwabo, bahore bivugurura. Hari ijambo ry'igereki metanoia bivuga guhinduka nyine, bivuga ngo wasanzwe ureba ahangaha hari icyo kamere ikubwira, hari icyo umuco kureba, hari icyo politiki wenda itameze ishobora kukubwira, hari icyo n'izindi nyungu zawe zishobora kukubwira, ariko guhinduka mu by'ukuri ni uguhuza Imana ku mutima imbere yawe. Nibyo rero Bikira Mariya twibukije, nibyo Ivanjiri tubwira, nibyo tugomba gushishikarira. Bikira Mariya bijye yavuze ikibeho rero ahangaha wenda kubatabizi neza, muri 1982 nari umufaratiri, ubwo harashize umwaka wari ugiye gushira amabonekerwa yatangiye ukwa 11 muri 1981. Kuri Assumption yakurikiyeho rero Bikira Mariya yabonekeye abana arira, bose babihuriza bati sirarizwa n'iki? Bikira Mariya yarababajwe n'iki? Ni nk'ibyo Yezu yavuga ati naviriye umusa mu ijuru, ndavuga ariko ntibumva. Avuga ati ndetse rwose no mubona abagombye kugutanga umubwirizwa ntibabikora. Kuki ntarira? Umubyeyi urira biba byakomeye. Rero icyo twavuga ubu ngubu muri iki gihe na nyuma y'amarorerwa yabaye nyine, mu by'ukuri byabaye 1982 byahanuraga byabaye nyuma y'imyaka 12. Niko ntitwumva guhanuze kenshi, tubwumva igihe cyarenze, amazi yarenze inkombe nkuko bavuga. Rero uvandimwe nakubwira nibwira n'abandi bazakurikira iki kiganiro turimo gusangira, dusabe dukomeje. Nyina wa Jambo wadusuye, si ishema tugomba kwiratana gusa, icyo dusaba no kwitwararika. Amagambo yavuzwe n'iki? Gusenga cyane kandi tutarya Imana no kwivugurura buri munsi kurushaho. Mu by'ukuri yibukije ikivanjiri tubwira cy'ingenzi, turimo kubisabirana rero n'urugendo rukomeye rutarangira kugeza Yezu ahindukiye mu ikuzo. Tuzaba akeneye kwiteka ko duhinduka, duse n'Imana. Ega niyo vocation ya mbere, muraba intungane nk'uko so mu ijuru ari intungane. Nibyo Bikira Mariya twibutsa. Turabashimiye Padiri Nkusi, keretse niba hari ikindi we ntamuvuga, cyane ko mukiri mu Rwanda mu gihe gitoya mugiye gusubira mu butumwa, niba hari icyo wabwira abatureba. Yewe icyo navuga rwose ni ukubashimira mwebwe abo muri Radio Mariya bamaze igihe bavuga byiza kandi baha abantu koko guhura n'Imana. Sije muri message nasuye ababikira bakuze bahari Kabuga, umwe arambwira ati umuntu watangije Ferrari uri uheretse gutabaruka bazamugira umutagatifu. Urumva umubikira uzi ko Radio Mariya yamufashije, noneho na Baptist TV nibwo ikivuka ariko itangiranye ingufu. Turayifuriza rero, ndayifuriza nk'umuntu uri mu butumwa hanze ko mwakomezisha iyo shema. Kandi u Rwanda rubikeneye, si n'u Rwanda gusa, nkuko u Rwanda buri nagahugu gato ariko byarubayemo bituma rukomera runini. No Bikira Mariya rero warusuye kandi akaba ari ibinyamakuru byiza bisobanutse, ari Radio Mariya na Baptist TV muhagarariye. Icyo mbifuriza nuko koko byakomeza kuba umuyoboro utuma twivugurura, duteza imbere ubukristo bwacu, kiliziya yacu, igihugu cyacu, Afrika yacu. Abantu baperone bakaza ari benshi. Numvise mu misi ishize amashusho ya Bikira Mariya w'ikiho yagiye muri Gabon ahuje n'umubare wa diocese. Biracyaza abantu benshi badukunde kandi igihe baje ntibasubira inyuma. Nanjye ubu ngubu ndateganya kuzazana n'abaperone tugasura Baptist TV, tugasura Radio Mariya, ariko tugasura na Kibeho, bityo umubano ukomeze tube ambasaderi b'Imana kandi babikira Mariya. Murakoze cyane. Twari kumwe na Padiri Nkusi Pierre Claver, no umusaseridoti wa diocese ya Kibungo, uri kuri mu butumwa mu Bubiligi. Benshi baramuzi muri Foyer de Charité, bamuzi muri Kinyamateka, benshi baramuzi nk'abakristo. Padiri turabashimiye ku mpanuro, ku bitekerezo, kuba mwarize Bikira Mariya cyane, ariko mwarabanye nawe mu buzima ku buryo muduha ubuhamya bufatika buryo umukristo akwiye kubana na Bikira Mariya. Turabashimiye. Murakoze cyane. Bikira Mariya ahore atufatiye iry'iburyo. Twari mu kiganiro inyigisho za Kiliziya na Huta. Murakoze.